turashaka kuba abanyarwanda ntabwo dushaka kuba ababiligi. Mujya mubibona ibyo wandika M23 AFC ko bashyigikiwe n'u Rwanda, bagera ku nterahamwe ntibavuge ko bishyigikiwe na leta ya Kongo, bakavuga ko ari abantu bari aho gusa bafite ukuri, bari aho bashakisha barwanira. Ntibashobora kuvuga, nta hamwe uzabona ko bavuga ko interahamwe zishyigikiwe na leta ya Kongo. Ariko biroroshye kuvuga ngo u Rwanda rushyigikiye AFC na M23. Ibyo se bibwira ko ari uko ababivuga batabizi, batazi ibyo bavuga. Aba bandi bajya bavuga ngo bemera human rights, biraho ntazi ibyo aribyo. Bemera human rights zabamwe, ariko iz'abandi bakwiriye gupfa. Ukabona ko wanshyira muri abo ngabo nkabyemera. Washyira abantu mu bagomba gupfa bakabyemera, bakagutegereza kuza kubica. Byose ko ari ugupfa se nanone, napfa ndwana nawe. Ntabwo wansanga ndaho gusa ngo ntegereje kuri buza kunyica, ndakwica nanjye ahubwo. Ikibazo cy'izi nterahamwe, inkeke duhoraho, u Rwanda ruhoraho, ngaho turatewe, ngaho ku mupaka, ngaho barambutse, ngaho bajugunye amabombo yisha abantu muri za Kinigi, hehe hose. Abantu bakatubwira ngo ni bake, ni biki. Ibyo ntibihagije. Ni nko kuvuga ngo ibyo muriho mubona muvuga ntibihagije, mukwiye kuba mubona ibirenze ibyo. Nibyo bubakaga ejo bundi rero. Ibyo birenze ibyo nibyo bubakaga ejo bundi. Ntabwo byarimo gushyigikira interahamwe gusa no kurwanya abanyekongo babuzwa uburenganzira bwabo, ahubwo byari birimo no gutera u Rwanda. Kose we nta soni ugira? Isoni aho zikwiye gutangirira guhamagarira isi yose guteranira ku Rwanda koko. U Rwanda uko rungana, u Rwanda twebwe twicaye aha tugateranirwaho n'isi yose. Ari muri za nyigisho, ariko nta kibazo ufitanye nazo. Mbiyo ukubise ku musaya umwe harya ngo urahindura ukagira ibyo ntabyo ndimo. Mumbabarire mu nyumve, nta n'uwo mbisabye ngo ariko bigira rwose. Nunkubita ku musaya umwe, nugira amahirwe urasigara uri muzima rwose. Ibyo jye niyo dini yanjye. Dini yanjye yo kubisa aha, ndakubita n'ahandi hariho hose hashobora kuba. Urugamba nyarwo muraruzi? Mwaba mutaruzi gute? Rwa rundi nyine. Rwa rundi rw'umuriro.
niko tubayeho rero, niko amateka yacu yabigennye. Ni uguhora kuri uru rugamba rufite ibice bitandukanye. Ndandambara amateka yacu aragoye ku buryo abo wita inshuti, bamwe mwita partners, ku ruhande rumwe baguhesha ukuboko kumwe bakakwambura bakoresheje ukundi kuboko. Impamvu nayo ni ukugira ngo ugume muri ayo ngayo, ntupfuye ntukize, baguhorane batyo, baguhorane udakize utanapfuye. Ariko ndetse ubemereye ukarangaraho gato no gupfa ntacyo bibatwaye. Ibi mvuga n'ubundi tujya tubiganira, ni ukuri. Utarabona ubuhamya ubu ntabwo azi isi arimo uko iteye. Noneho nshaka kubabwira ibihe turimo, ngo nubakire kuri ibyo ngibyo maze kuvuga, kuko ibihe turimo byerekana ibyo navugaga. Yuko mubana abo bita ngo ni inshuti, abo partners n'abandi, ariko mu mateka ajya kure, mu mikorere yabo no mu mibanire yabo natwe. Ariko ubwo twebwe ndavuga ndahera ku Rwanda, ariko nujya kubisesengura kurusha birafata iyi ntara ya Afurika yose. Niko tubaye, niko tubanye, niko bashaka ko ariko dukomeza kumera. Icyo gihe rero hariho guhitamo. Nk'Abanyarwanda cyangwa n'Abanyafurika bandi, biroroshye kugumaho hagati, udapfuye ariko utanabayeho birenze uko abantu benshi babayeho. Ntacyo bigusaba, ntabwo rwose ntacyo ugomba kwishyura. Rero njye nzi ko Abanyarwanda twahisemo, hari n'abandi Banyafurika bagerageza, twese turagerageza bigaterwa n'ubushake n'imbaraga abantu babishyizemo. Amateka yacu tubayemo, mvuge mu myaka 30 gusa ishize, ariko ifite
iyindi yayibanjirije myinshi n'imibereho mibi igihugu cyacu n'abanyarwanda. Muribuka abacu twatakaje. Ni byiza ko ngiye kubivuga tugana muri uku kwezi twibuka kwa kane. Ababigizemo uruhare batari abanyarwanda kandi bagize uruhare runini ndetse ruruta urw'abanyarwanda muri ayo mateka yatumye ibintu bimera gutyo, niba abo ngabo n'uyu munsi bakidukurikirana batubuza amahwemo ndetse banakuziza ko uva hahandi udapfuye ntukire, ibyo bakabikuziza kubera ko wavuye muri wa mwanya bagushyizemo wo kudapfa ntukire, ibyo ukagomba kubyishyura. Ese bagashaka kukwereka ko bagomba kugusubiza aho ngaho. Reka mvuge kuri iki gihe turimo n'izi ntambara zo muri Kongo. Kongo murayizi, abaturanyi. Twagize ibyago hamwe, buriya dufite ibyago bimwe ariko bo bahisemo kutabyumva. Ibyago bimwe dufite ni ukuba twarakoronejwe n'agahugu gato nk'u Rwanda, ndetse ako gahugu kagatema u Rwanda kakarucamo ibice kugira ngo rungane nkako. Ubwo ni Ububiligi mvuga kandi aza kubwihanangiriza. Ndabisubiza. Ububiligi bwishe u Rwanda bukica abanyarwanda amateka aya yose arenze 30 gusa, imyaka 30 gusa. Rukajya rutugarukaho rukongera abasigaye rukongera rukabica. Twarabihanangirije kuva kera, turaza kubihanangiriza n'ubu ngubu. Iyi ntambara ya Kongo abantu bagiye bakagira iy'u Rwanda. Ntabwo iyi ntambara ari iy'u Rwanda, ntabwo ari u Rwanda rwayitangiye, ahubwo icyo abayitangiye bashakaga nicyo turwana nacyo. Ni nacyo ndi bubabwire. Iyi ntambara ifite inkomoko igenda ikagaruka kuri ayo mateka nari maze kuvuga. Abantu bitwa abanyarwanda bamwe bagiye bisanga hakurya y'imipaka
tuzi ubu ngubu y'u Rwanda ntabwo ari u Rwanda rwabatwayeyo, ntabwo ari abanyarwanda batwaye, ntabwo ari u Rwanda rwatwaye abanyarwanda muri za Gisoro muri Uganda, ahantu bitwa Gisoro hano, ntabwo ari u Rwanda rwatwaye abanyarwanda muri za Masisi muri za Rucuro na Heha, ntabwo ari u Rwanda rwabajyanyeyo. Kugira ngo rero noneho aho bisanze abo muri ibyo bihugu babe babwira abantu ngo nimuhaguruke musubire aho mukwiriye kuba muri mu Rwanda, niba ushaka kubikora birukanane n'ubutaka bwabo bagumyeho. Ariko niba ukoresha ukuri cyangwa niba ushaka amahoro nkawe nk'uko abantu bose bayashaka, ugomba guha abantu uburenganzira bwabo. Byanze bikunze iyo utabubahaye abantu, udahaye abantu uburenganzira bwabo, baraburwanira. Ni wa muriro navugaga. Hanyuma rero iyo uje kubikururamo noneho abanyarwanda u Rwanda rukazira ko ibyo bihugu bindi bidashaka abo bantu bariyo, twagira duteze turahangana nabo. Iyo udafite n'amikoro nk'uko na yacu n'ubundi afite ahagarukira, ukoresha umutima utagira aho ugarukira, ubushake butagira aho bugarukira, na bike mu mikoro ufite. Iyi ntambara y'ejo bundi imaze imyaka ngira ngo irenze 3, ntabwo yavuye mu Rwanda na busa. Ibyo naye babwiye ntabwo nirwa mbitindaho, sinirwa mbisubiramo. Ariko ziriya ntera hamwe mwumva buri munsi, mubona buri munsi, n'ejo bundi hari izo twahawe n'abarwana mu burasirazuba bwo muri Kongo. Mwarabonye kuri za television, abandi mwarabonye n'amaso yanyu. Abo bantu bishe abantu hano. Uwitwa ninde? Ni Gakwerere. Gakwerere yishe abantu, yishe abavandimwe, yishe abanyarwanda. Ariko si we gusa, nuko ari we wafashwe ejo bundi. Abandi baguye ku rugamba. Abo bantu byaragiye biba kuvuga ngo iyo uvuze FDLR, iyo uvuze interahamwe, bakavuga ngo ariko abo ngabo ngo muvuga ngo ni bangahe? Ushaka ko baba bangahe kugira ngo babe ikibazo? Gakwerere uriya bafashwe ejo bundi yari kumwe, bamwe bataye ubuzima bwabo, abandi bakiri mu mashyamba. Wamubaramo abantu benshi, kuko ni ideology ya genocide, yo kwica. Ndetse bagiye hariya bagakuririza
n'ubuyobozi bumwe bwo muri Kongo bukabashyigikira bukayiririmba bukabigisha no ku maradiyo, bakica abantu ku manywa y'ihangwe ku mugaragaro mwarabibonye aho zagoma n'ahandi hose, bisha abantu ku manywa y'ihangwe. Ariko bajya kuvuga ngo ariko ngo aba bandi bajya bavuga ngo bemera human rights, biraho ntazi ibyo aribyo. Bemera human rights zabamwe ariko iz'abandi bakwiriye gupfa. Ukabona ko wanshyira muri abo ngabo nkabyemera. Washyira abantu mu bagomba gupfa bakabyemera bakagutegereza kuza kubica. Byose ko ari ugupfa se nanone napfa ndwana nawe. Ntabwo wansanga ndaho gusa ngo ntegereje kuri buza kunyica, ndakwica nanjye ahubwo. Ibyo rwose icyo nicyo kisubira kwerekana abantu bose bikiremwa ni bamwe, nta muntu uruta undi. Ntabwo waza kumpimira ubuzima bwanjye ngomba kubaho, wowe urabikora nkandi, ubwo rero byarangira gutyo. Aba barwana muri Kongo batotejwe kuva ryari, ndetse buriya abantu nuko birengagiza amasezerano yabaye mu myaka iyi ntambara ibaye ejo bundi mu 2022 byari byabaye no mu 2012. Imyaka 10 hagati itarashira intambara zongera zabaye. Ariko ari icyo gihe cya 2012 na mbere yaho aba bantu bagiye bumvikana na za leta zari ziriho, bagera kuri byinshi barumvikana, nta na kimwe kigize gishyira mu bikorwa. Ariko uko kumvikana ni ukuvuga ko bemeraga ko aba bantu bafite ukuri kwabo bagomba guhabwa. Ariko ejo bundi iraza birivanga bijyamo ya ideology navugaga, bijyamo leta ya Kongo, noneho bijyamo n'abandi banyafurika uko bateye sinkuzi. Baragenda bajya ku ruhande rwa leta kuyifasha kwica abantu bayo, bajya ku ruhande gufasha interahamwe kongera kwiyubaka. Muri interahamwe kuba zihari kuva muri 1994 kugeza n'ejo bundi, ntimwibwira ngo ni ibyapfuye kuba gusa. Hari abandi babiri inyuma nk'abari babiri inyuma na mbere hose zijya kwica abantu hano mu Rwanda. Zijya kwica abantu hano mu Rwanda zari zifite abazishyigikiye. Ni nabo bazireze bakazirera bakaziherekeza zigakomeza kuba zikiriho n'uyu munsi. Ibihumbi bingahe by'ingabo za Loni yabaye no mu Rwanda no mu na kera nabumva bayiririmbana. Aho natangiye kumvira nkivuka, maze kuvuka numvaga bavuga Loni mu Rwanda, n'ubu biracyari mu Rwanda, racyari muri Kongo. Nuko guherekeza
abo bica abantu muri twe kugira ngo tugume tudapfuye tudakize. Ikibazo gishyira mu majwi u Rwanda buri teka n'uyu munsi giteye gite? Ndahera hahandi nababwiye Gakwerere wazanywe ku manywa n'abandi bari kumwe, amaze imyaka ingahe? Hafi 30 nyine cyangwa se 30. Twe twagumye tubwira isi yose ikibazo cy'izi nterahamwe, inkeke duhoraho, u Rwanda ruhoraho, ngaho turatewe, ngaho ku mupaka, ngaho barambutse, ngaho bajugunye amabombe yisha abantu muri za Kinigi, hehe hose. Abantu bakatubwira ngo ni bake, ni biki. Ibyo ntibihagije. Niho kuvuga ngo ibyo muriho mubona muvuga ntibihagije, mukwiye kuba mubona ibirenze ibyo. Nibyo bubakaga ejo bundi rero. Ibyo birenze ibyo nibyo bubakaga ejo bundi. Ntabwo byarimo gushyigikira interahamwe gusa no kurwanya abanyekongo babuzwa uburenganzira bwabo, ahubwo byari birimo no gutera u Rwanda, ndetse bikavugwa ku mugaragaro. Perezida wa Kongo akabivuga ku mugaragaro, akavuga ko ashaka gutera u Rwanda, azaruhindura uko ashatse. Akabivuga uyu munsi, hashira igihe akibura ko batamwumvise, akabisubiramo ejo, akabisubiramo bwa gatatu. Abantu rero nko kuvuga ngo ariko se ubundi yabishobora, cyangwa murabyumva mutyo mukumva hari icyo bikwiye kuba bibatwaye. Arabivuga, ari interahamwe ariho akoresha yubaka imbunda, hari abaje kumufasha barimo n'abaturutse i Burayi abitwa abamerisoneri. Abamerisoneri nayo mbaherutse kera mu mateka. Barabazanye, mwarababonye nabo banza baranyuze hano mu Rwanda, ariko nta wabarenganya, nta nubwo bazi geography, ntabwo bazi ko aka karere gateye, n'amateka ntibayazi. Bo barabazanye gusa ngo bajye kurwana. Abasenere bavuye i Burayi baza kurwana n'abirabura, ubu babasanga hano bakamenya gutoranya abantu ngo uyu ni iki, ni iki. Abo babohereje ubundi batubwira ko mu mategeko mpuzamahanga ubundi abamarisoneri bafite icyo bivuze, ntabwo bemewe. Ariko muri aka karere kubera ko barwanya u Rwanda cyangwa bafasha interahamwe, icyo gihe baremewe, niko baje. Ariko na mbere y'intambara no mu ntambara ntabwo tutigeze tubwira abantu ko ibi bizavamo ibibazo, biduteye ibibazo, kandi tutazabyemera, tuzakora ibishoboka byose tukabirwanya. Niko byagenze rero.
ubu ibyo wirirwa ubona birirwa baturega muzi mu Kinyarwanda gukoronga murabizi birirwa badukoronga gukoronga ni ugutukana bavuga intambara kwanza iri hariya muri Kongo ikabanza ikaba y'u Rwanda icya kabiri ikaba ko ishyigikiwe n'u Rwanda byagera kuri FDR bakabivuga buhoro bongorera kuko ubundi ntibashaka no kubivuga kuko nibyo bashaka ko ari byo byabaho kwizo ntara hamwe zakongera zikagaruka mu Rwanda zikicaba cyangwa ntibanavuge ko nubwo bavuga ngo mujya mubibona ibyo bandika M23 AFC ko bashyigikiwe n'u Rwanda bagera ku ntera hamwe ntibavuge ko bishyigikiwe na leta ya Kongo bakavuga ko ari abantu baraho gusa bafite ukuri baraho bashakisha barwanira ntibashobora kuvuga nta hamwe uzabona ko bavuga ko intera hamwe zishyigikiwe na leta ya Kongo ariko biroroshye kuvuga ngo u Rwanda rushyigikiye AFC na M23 ibyo se bibwira ko ari uko ababivuga batabizi batazi ibyo bavuga bazi ibyo bavuga niko babihisemo nuko u Rwanda bagomba kurushyira mu kibazo ndetse bakaruhana uko babishaka barangiza rero bikajyamo babandi abadukoroneje u Rwanda n'u Burundi na Kongo barabanje bashyira hamwe ibyo bihugu byombi bindi ndetse ngo nabyo birwanye u Rwanda ariko ibyo biragenda bigira uruhande bisobanuka sinshaka kubitindaho turagenda dushaka kubana neza na bamwe muri abo babiri mvuze byarangiza rero Ububiligi bwakoroneje ibyo bihugu bitatu ngira ngo ni nabwo ni nazo koloni gusa zakoronijwe n'Ababiligi bakagenda bakajya i Kinshasa bagatunga urutoki u Rwanda bakavuga ko baza kurufatira ibihano kandi bagiye kubwira isi yose kubikora ku Rwanda ariko se we nta soni ugira isoni aho zikwiye gutangirira guhamagarira isi yose guteranira ku Rwanda koko u Rwanda uko rungana u Rwanda twebwe tugateranirwaho n'isi yose ibyo ntibikwiye kuba biteye isoni abantu bamwe baturetse ko turi aho twirwanaho twirwariza dushaka kubaho dushaka kubaho uko dushaka kubaho baduhaye amahoro baduhaye tugiye kuzira ko tungana nabo ariko bo bafite ahandi bavugira haturuta ariko ibyo rero ariko byahereye na kera ntimugire ngo ni n'ibi by'iyi ntambara gusa baduhereye kera
baduhereye kera na mbere yaho intambara cyangwa igitangira bigahora, ndetse tukabiyama tukabirengagiza tukareba hirya barabanza banga ambasada wacu twabohereje ngo ntibamushaka, kavuga ngo hari ukuntu ashobora kuba atarakoreye neza Kongo, ibyo tugiye kubizira. Akongera mu kanya bati ntabwo tubemerera ko mugira mutya, ariko tukababaza ariko mu babandi mwadushinzwe nande? Abanyarwanda ko mwemera Imana koko yashinze u Rwanda, aba bantu mureba aba ngaba turaza kubibibutsa neza ko atari ko bimeze. mu buryo bwacu butari bwinshi cyane turaza guhangana nabo. Ndavuga abo birirwa batwiruka inyuma badukoronga ariko twebwe byatunanira, aba batunanira. Hari ibintu byacu bimwe baza kugomba kwigomwa bakaduha amahoro. Ubwo ariko ndabivuga mbateguza, ariko nteguza namwe Abanyarwanda ngo iyi myaka yose tumaze kuri uru rugamba rwo kubaka igihugu cyacu, turashaka kuba Abanyarwanda, ntabwo dushaka kuba Ababiligi. Uwo bitarajyamo Abanyarwanda bitarajyamo ko bakwiriye kuba bo, bakwiriye kuba Abanyarwanda, tudakwiriye kuba aba bandi badukoroneje rwose tukabiyuhagira bakatuva ku ubu ndababwira nta kantu ndi busige. Nta kantu rwose ndi buba ariko kandi niyo nzira turimo yo kuba twebwe, ntabwo twaba abandi, dukwiye kuba abandi, dukwiye kuba twe, tukabana n'abantu, tugahana amahoro, tukikora ibyo tugomba gukora biduteza imbere, akaba ari byo dushyira imbere yacu. Rwose niko mbyumva, sinzi niba hari undi ubyumva ukundi. Abanyarwanda tugashyira hamwe tukumva inzira yacu turimo itwubaka, ibitekerezo bitandukanye bikajya hamwe bigakorera igihugu cyacu, hanyuma tugahangana n'abashaka kudusenya. Kandi ndagira ngo mbabwire ko biravuna kuba wowe, kuba uko ushaka kuba wowe, biravuna. Ni nko kubohora iki gihugu byavunnye abantu,
ndetse abandi batanze icyo umuntu agira mu bintu byose gihenze kurusha ibindi n'ubuzima bw'umuntu. Ariko aba bantu abanyarwanda batanze n'ubuzima bwabo kugira ngo igihugu kibe uko gikwiriye kuba kimeze. Sinumva rero ko bizageraho abantu bakwiye kuba bananiwe bakavuga ngo reka dushake ibyoroshye. Ni ya nzira biraza kutuvuna. Bimwe mu Giswahili bita kufunga mkanda. Kufunga mkanda mnajua? Unafunga mkanda ni kwitegura, ni nko kwitegura inzara kugira ngo ipatare wambaye itagwa hasi kubera ko washonje. Unafunga mkanda. Urabyumva? Twebwe abanyarwanda twitegure kufunga mkanda. Sio kufunga mkanda peke yake, ni kupigania uhaki wetu. Lazima tupiganie uhaki wetu. Tuna haki ya kupigania. Sinzi ko ubushake ari bwo bwabura rwose ntibikatubemo. So ibingibi baraho bavuze induru hirya baratugera barya sanctions, we do this, we do. Ubu baracya twapfuye kubera sanctions. Sanctions. Even the ones responsible for the problem are the ones asking for sanctions. In fact, there are those you ask, what do you think are the reasons for these sanctions? You know what? I don't know. But the Belgians told us there is something. I mean, ugiye gufata ibyemezo kubera ko we ntunabizi icyo bifatiye, ariko kubera ko hari uwabikubwiye wundi ufite inyungu ze. Ariko se nabwo iyo babajije ntibasobanura, kuko ubajije uti nakora iki mbese, nkora iki kugira ngo ibyo bihano mwoko biduha. Ntabwo baguha igisubizo cyuzuye, kuko ntibakubwira ngo irengagize interahamwe uziveho zakwiciye abawe, ariko zihorere ejo zizanagutere. Muzi ibihumbi by'abantu dufite hano b'impunzi bavuye hakurya hariya birukanywe mu byabo, kuba ngo abo ngabo batuze ubihorere. Uburenganzira bwabo tuzabwira abayobozi ba Kongo babwiteho. Ubwo ni ukuvuga ngo ubashyize mu maboko yabo y'ababica. Ufasha ababica, ubashyize abapfa abicwa ubashyize mu maboko y'ababica. Byose bibaho. Iyi si turimo iri mu kinyejana cya kangahe, kuko bisa nkaho byasubiye mu kinyejana kindi twahisemo cyarangiye. Rero abanyarwanda, icyo nashaka kuvugana namwe, nagira ngo mbabwire uko ibintu bimeze gutyo, bimeze uko mubyumva. Buri wese arivugira, arikorera ibyo ashaka. Ariko twebwe ndagira ngo mbasabe ngo twe dukomeze inzira yo
kwikorera ntawe dushotora ntawe twanduranya ntawe dushaka kwanduranyaho ariko iyo umuntu ashaka kukwica ubigenza ute muri za nyigisho ariko nta kibazo ufitanye nazo mwiyo ukubise ku musaya umwe harya ngo urahindura ukagira ibyo ntabyo ndimo mumbabarire mu nyumve nta n'uwo mbisabye ngo ariko bigira rwose nunkubita ku musaya umwe nugira amahirwe urasigara uri muzima rwose ibyo jye niyo dini yanjye dini yanjye yo kubisaha ndakubita n'ahandi hariho hose hashobora ntabwo muri ibi bibazo turimo iyo mikino cyangwa iyo myumvire ariko ikibanze nuko rwose twakomeza inzira turimo yo kubaka igihugu cyacu kubaka ubumwe bwacu imbaraga zacu no kubana neza n'abandi ari abaturanyi hari n'abandi bakure turifuza kubana neza nabo ariko bagomba kuduha amahoro twifuza dukeneye nk'uko natwe twakora ibyumvikana bizima kuri bo ariko ibi bintu ngira ngo Rwanda erega icyo bita failed state twari ahantu igihugu kitazongera kuba igihugu. It was not supposed to be a nation again. Rero hari abo byatangaje cyangwa byababaje kubona abantu bongera nko kuzuka kugira ngo dusubire hariya tuvuye yeretse utarahabaye nta wahasubira. Niyo mpamvu tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo tutazahasubira, dukomeze inzira iduteza imbere nubwo haba abaduca intege cyangwa bashaka ko babirwanya ntitugire aho tugera. Ndagira ngo rero hasigaye dukomeze twubake, dukomeze ndetse n'umuvuduko w'imibereho myiza n'ubukungu ko byagendaga, dukora ibishoboka byose. Abakozi bamwe b'inzego zitandukanye, bamwe cyangwa sinagize nibagiwe nagize ngo ibyo mugiye mubigabanya byadufasha kuziba kiriya cyuho giterwa n'ibi abantu bamwe bashaka kudukorera cyangwa badukorera n'ubu ngubu. Iyo dufite pressure, aho kugira ngo ucike intege, pressure ikwiye kukuviramo imbaraga zihangana nayo. Ukwiye kwanga gushyirwa hasi
ugakoresha imbaraga zose gukomeza uhagaze ndetse ujya imbere uko bikwiye. Nicyo rwose nashatse kuganira namwe, nicyo nabatumiriye. Ngo ni ukuvuga ngo turi ku rugamba, tugomba kurwana twese turi hamwe. Ariko njya mbwira abantu ko nta cyatunanira, tuba tutarashize cya gihe ubu nibwo twashira. There is nothing worse that can happen to us than what happened to us long ago. Nothing. Nta kibi gishobora kutubaho ubu kiruta icyatubayeho. Niyo mpamvu mudakwiye kugira ubwoba na busa. Ariko ugize ubwoba niba utinya gupfa, ubwoba burabigukiza gupfa. Ahubwo nabyo bikamera nk'ibya bindi nababwiraga wa mubyeyi ziriya nterahamwe nabo bari bazishyigikiye n'aba bandi bose ubwo ni kimwe, bakoreye ibyamfura mbi, barangiza bakamubaza ngo bamwice bate, bashaka gupfa gutera, bamurase, bamutera icyuma, arabareba mu maso, arabavuma. Natwe niko tuza kubagira, turabavuma. Nta cyatubaho kirenze icyatubayeho. Niyo mpamvu ushaka kukwica ni byiza ko wamurwanya.